Ntangazwa rero nuko yaremye amasoko atatu atambwira ntabizi nta makuru yayama. Nyuma ahagurishirije muri sisteme mu buryo tutumvikanyeho, ikintu mbona cy'ubugambanyi nuko amasoko yose yabayeho ntiyigeze ayambwira. N'umukuru uko kugurisha hashize iminsi 13 yahaguzwe, yaranterefonye ku munsi wa 13 arambwira ngo wa mugore wahoze ari uwawe ejo yaranterefonye arantuka arambwira ngo ibintu byanyu nabigurishije nkubita, ngo nabigurishije amafaranga atagera no kuri miliyoni 100, ngo kandi mwaranze miliyoni 150. Uyu ni Karinama Ryo Foste, umusaza usheshe akanguhe utuye mu murenge wa Kakiro mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Arimo gutabaza inzego zitandukanye ngabe yabasha gukurwaho umusaraba atengatiye nyuma yaho umuhesha w'inkiko witwa Maitre niwe Mwungeri Francine atesheje agaciro umutungo we ngo ikindi akawugurisha huti huti agamije kuba yakuraho indonke yitwarira. Impamvu y'iki cyamunara cy'umutungo wa Karinama Ryo Foste ni nyuma yaho we n'umugore we batavugaga rumwe bikaba ngombwa ko biyambaza ubutabera ngo babe babasha guhabwa gatana, urukiko rukanzura ko imitungo bafitanye bagomba kuyigabana mu buryo bungana dore ko banafitanye imbyaro zirindwi. Mu ijwi rye Karinama Ryo avuga agahinda yatewe n'uyu muhesha w'inkiko wagombaga kumugurishiriza umutungo, aho umutungo ufite agaciro ka miliyoni 150, ngo umuhesha w'inkiko akagurisha miliyoni 90. Yagize ati "Rwari rwategetse ko mu rupapuro rwitwa icyemezo cy'urukiko kivuga ko kuko nasezeranye n'umugore ivangamutungo risesuye tugomba kugabana ibyo dufite 50%, yaba imitungo itimukanwa yaba n'iyimukanwa. Ibyo tutashobora kumvikanaho bikagurishwa tukagabana amafaranga nabwo 50%, 50% umwumwe." Umuhesha w'inkiko naje kujya kumushaka nyine yinjira mu kibazo cyacu cyo kugira ngo turangirize nyine urubanza atugabanye iyo mitungo. Tugira amasezerano twamaze kuyagirana, antuma umugenagaciro ngo aze arebe iyo mitungo ayigendera agaciro. Imitungo rero igizwe n'amazu n'ubutaka byose yabihaye agaciro ka 156,350,000. Bityo rero akora ibitabo bibiri, umugenagaciro igitabo kimwe ndagisigarana ikindi ngishyira umuhesha w'inkiko. Umuhesha w'inkiko nkimugejejeho inyamirambo arakireba arakigenzura uko ibi, hariho amafoto, hariho n'ibipimo by'ubutaka, ikibanza kadasitere gifite hari 823 n'amazu 6 akozwe finisaje yose apavumye harimo purafasize n'amarange. Ambwira ko ayo mafaranga umugenagaciro yagennye ari make. Arambwira ati noneho ongera umutelefoni kuko ibintu akibifite muri mashini, amafaranga yongere bive kuri 156,350,000 makeya abigire 200,000. Niko nabigenje rero umugenagaciro ndamutelefona, maze kumutelefona ndabimuganiriza ariko arabyanga. Arambwira ngo nanjye nijiye kuri tele ndeba uko amazu ateye n'uko ubutaka buhagaze. Ubutaka by'ubwonyi n'ikibanza yagihaye 93,000,000. Umugenagaciro amazu ahari 6, ubwo urumva ko yayageneye 60,000,000, n'ayo mafaranga ibyo 200,000 bigera kuri 370,000. Ahagataho umugenagaciro amaze kumpakanira, nasubiye ku muhesha w'inkiko. Umuhesha w'inkiko arambwira ati mpa telefone ye nanjye mubaze mu rwego rw'uko twakorana mu buryo bwerekeza ko hagira impinduka, wenda ari njye ubimubwiye. Muha telefone ye aramuhamagara baravugana turi kumwe mu biro bye, nawe aramuhakanira amubwira ko bidashoboka, ayo yegennye 156,000,000 n'andi mafaranga make yarayo. Nuko umuhesha w'inkiko rero arambwira ati Karinama Ryo rero aya mafaranga ni make ntahwanye n'iyi mitungo,
none se turabigenza dutati shaka undi mugena gaciro akore ku buryo haboneka miliyoni 200 ndamubwira nti nta mafaranga yandi nsigaranye yo guhigihembo cy'undi mugena gaciro ntahubwo nugurisha uhere ku mafaranga umugena gaciro yerekanye miliyoni 153 ntuzagiye hasi yayo ntandukana tubyumvikanyeho dutyo nuko cyaje kuntangaza rero nyuma yaje ku telefone nsaba amafaranga 14,000 byo guhitisha amatangazo ku bitangaza makuru muri ya minsi 15 ngo nyiri imitungo yagombye kwanga ubwo bugure akaba yabitangira ikirego mu rukiko imitungo ye akayisubizwa cyamunari gaseswa ahubwo we yagiye abimpisha yagurishije miliyoni icyamunara cya mbere nta wakije icya kabiri nta wakije ariko ubwo ntiyabimbwiraga ko yashyize ku cyamunara icya gatatu nabwo ntiyabimbwiye ariko cyajwemo ngo n'abaguzi babiri uwa mbere agereka miliyoni 65 uwa kabiri agereka miliyoni 96,550,550 ntabwo rero nabwo yigeze abimbwira ahubwo icyane ikindi kintangaza mbonamo ko ari n'ubugambanyi yangambaniye ntabwo yigeze ibyo byose abimbwira kuko ntiyigeze ambwira mu masezerano twagiranye wenda ngo tubiganire ngo ambwira ati iyo tugurishije muri sisiteme ntiwishimire ubugure ubisaba mbere y'iminsi 15 ibyo ntiyigeze abimbwira nk'umunyamategeko kandi nk'umuntu wagiye muri uwo murimo azanawuhemberwa nuko inyungu yagiye ngombaga gukurikirana zanjye ajya zihaye uwahaguze ntabwo inyungu ntizabaye izanjye ntabwo inyungu zabaye izanjye wamuhaye ako kazi inyungu zabaye uzowahaguze ntekereza ko haba harimo ubwo bwambanye kuko byonyine kuba yarampisha ubwo bugure na nyuma y'uko agurishije nkamubaza niba yaragurishije akambwira ngo ndi burebe muri mashini iminsi 3 igashire n'igashira akambeshya ngo natashye naniwe ngo sinigeze ndeba muri mashini kubukurikiyeho ati nabyuke nze njya kwa muganga narembye ku munsi wa gatatu bigahura n'iminsi 18 yagurishije arambwira ngo ari ku kirere yagiye gutabara ukabona rero umuntu nk'uwo ugenda ugukwepa aguhisha ibyo agomba kukubwira ahubwo nk'aba mushyize mu kazi ukabona ko ari ubugambanyi buri hagati ye n'uwahaguze rero umukuru w'igihugu perezida wacu umubyeyi wacu urareba uko ngana ndi umusaza w'imyaka 65 guta urugo rungana rutya nkajya kwandara nkandavura ko rwose arenganura abantu benshi mbireye barenganura abantu benshi mbibona nanjye rwose andenganura ntiyantabare niyo kujya kubimbwa niyo kujya kubigisamo ngo nsabirize ntaye urugo rungana rutya igikurikiyeho ntabwo twagurishije muri bwa buryo wenda bw'uko naba mfite nk'ideni ry'ibigo by'imari cyangwa irindi deni ry'umuntu runaka ngo wenda habe hashyirwaho igitutu cyo kuvuga ngo ibi imitungo ko yari ingwate turihutira kugira ngo tuyigurishe twishyure ideni wewe wari urimo njye nta muntu nari mfite iyi deni nagomba kugurisha nitonze n'umugore wanjye n'ubundi ntawe dutunzwe n'iyi mitungo twari dufite tukagurisha twitonze tukagabana tukagira amasaziro meza ntidusaze twandavura twabuze ibyaca mu maherere tubitejwe n'umuhesha w'inkiko utugambanira ibi byatumye tuvugana ku murongo wa telefone na metere niwe Mwungeri Francine mu ijwi rye avuga ko no kuba aya mafaranga barayabonye miliyoni 90 ngahari ntibayakesheje Uwiteka Nyiringabo ahubwo wagize amahirwe n'imanda atanshimira nubwo ko ntabwo nagize yagize amahirwe ku nshuro ya gatatu niyo haboneka miliyoni 50 yari kuzakira itegeko rivuga ko ku nshuro ya gatatu wakira umuguzi ubashije gutanga menshi kurusha abandi imana yabibayemo kuko na 50 yo kuzakira ntawabasha hato wo kuzanga nawe ntawabasha hato wo kuyanga na 40 yo kuzakira kuko ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umuyobozi uhagarariye urugaga rw'abahesha b'inkiko b'umwuga kugira ngo tumubaze icyo yaba agiye gufasha uyu muryango ugaragaza icyo bita akarengane wakorewe n'uyu muhesha w'inkiko ntitwabasha kumubona ariko ubwo bazagira icyo badutangariza tukazabigarukaho mu makuru yacu ataha
ikibazo cy'abaturage barira yo kwarika bitewe n'abahesha b'inkiko batesha agaciro imitungo yabo ntago aribwo bwa mbere cyumvikanye mu itangazamakuru, dore kandi n'ikibazo kigeze guhagurutsa umuvunyi kugira ngo kibe cyabasha kuganirwaho. Bamwe mu bahesha b'inkiko iki gihe baranasezererwa, hakwibazwa igihe aka karengane gashobora kuzakemuka biramutse bikomeje gutya bikakuyobera, mu gihe abahesha b'inkiko babikora bagamije guhabwa amafaranga angana n'9% y'agaciro k'umutungo baba bagurishije. Ibyo Karinama ryavuga ko hanini ngo uyu muhesha w'inkiko yari agamije indonke no kubanyunyuza. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.